Yes, Karizere aho uri hose ukomeje kuba wagira ibihe byiza, iyi bayita ntibisanzwe TV. Hari igihe uba wenda uri nko muri gurupe wenda ya WhatsApp, wenda ni urugero uri nko muri gurupe ya WhatsApp, ariko iyo gurupe ya WhatsApp waba urimo ukaba wakiramo mesaje ariko ukaba uhuze udafite umwanya wo kuba wazisoma, cyangwa se hari mesaje wabonyemo y'ingenzi yatanzwe ariko ukaba ushaka kuba waza kuba wayisoma witonze. Icyo ukora nta kindi ni uko ugiye gukurikirana ibi bintu ngiye kukwereka ku buryo ya mesaje wabonye muri gurupe runaka wowe uza kuyibika ukaza kuba wayisoma igihe ushakiye. Nta kindi ukora rero, nk'uko ubibona uraza wenda muri mesaje y'umuntu wenda kandi mfitemo umuntu wenda twandikiranye, wenda ni urugero kandebe wenda mesaje runaka, ya mesaje cyangwa se rikodi nabyo wowe urabikora nta kibazo kuko byose birakunda. Ushobora wenda kuza wenda n'urugero ukareba wenda n'urugero ugahitamo mesaje wenda runaka, wenda mpitemo wenda mesaje runaka wenda muri izi ngizi, kangende mpitamo izi mesaje. Iyo umara kuzihitamo, iyo umaze guhitamo zino mesaje kuri WhatsApp yawe uhita ubonaho aka kamenyetso kameze nk'inyenyeri kariya bakita starred. Icyo ukora wowe kariya uhita uza ukagakandaho gutya. Iyo ukanze kuri kariya kantu kameze nk'inyenyeri uba ukoze icyo bita starred message, ya mesaje yawe uba umeze nk'aho uyibitse, ku buryo iyo uramutse uhugutse wenda nabikoze wenda ntabwo ndi mu magurupe runaka ngo mbe ndi kuberekera mu magurupe, ariko niyo uri muri gurupe ni kurya ubikora, uselectinga mesaje runaka ushaka kuba waza gusoma, numara guhuguka ukaba waza kuba wayisoma. Rero iyi mesaje iyo ubonye wari uhuze ukahiselectinga mesaje ukayikanda hariya ku kanyenyeri ukaba wayisevinze, iyo igihe ushakiye cyangwa se igihe uhugukiye uraza ukayisoma. Ushobora kwibaza ngo bayisoma gute nk'uko wabibonye, wabonye ko hari mesaje maje kubika rikodi ndetse na mesaje, ariko iyo umaze gufungura WhatsApp yawe n'ubundi uhita uza ukareba kuri turiya tudomo dutatu tuno turi hano hejuru, utu ngutu ukatureba hariya kuri WhatsApp yawe. Iyo umaze kutubona nta kindi ukora uhita uza ukadukandaho. Iyo umaze kudukandaho nta kindi uhita uza ukareba ahantu bita stored message, za mesaje zawe uba wakanzeho hano uhita uza ukahakanda handitse ngo stored message. Ni ukuvuga ngo yaba ari mesaje zo muri gurupe, yaba ari mesaje y'undi muntu wenda, kugira ngo utaza gusanga yarangiye cyangwa se amasaha yagusize ya mesaje nyirayo yarangiye. Kuko ukuntu umuntu yabisetingamo yasetinga WhatsApp ye ku buryo mesaje ziha amasaha yo kuba zarangiye, ukaba wahita uyikandaho wowe ukayibikira, noneho ukaza kwisoma igihe ushakiye. Utabaza ugakanda hano kuri stored message, warangiza ukahita uza ukahakanda gutya. Iyo umaze kuhakanda tayari uhita ubona mesaje zose wari wahabitse. Dore za mesaje zose nabitse ni izi ngizi, dore ngizi za mesaje zose nari nabitse. Warangiza yaba rikodi, yaba amafoto, yaba amavideo, warangiza ukaba wazisoma witonze nta gihunga ufite. Rero kankubwire ngo niba aka kantu utari ukazi ukuntu wibikira mesaje zivuye muri gurupe, cyangwa se umuntu yakwandikiye runaka ariko ugafite time yo kuba wazisoma, ukaba udafite time yo kuba wazisoma, dore ukuntu uzibika. Nizere ko niba iyi video yagushimishije usiga subscribe ndetse like, ugaza gusiga na comment kuri YouTube channel yacu. Rero kankushimire ubwira ngo ukomeze kuba wagira ibihe byiza uri hose. Yumvaga kuri mikoro ntibisanzwe TV.